Nanjye ni ukumukunda nk'inka imwe pe. Sabineza umukunda nk'inka imwe. Akira ibiryo urya ubone kurotaguzwa ku manywa y'ihangu. Umukunda nk'inka imwe wese, ninde ukunda nk'inka imwe ra? Ntabwo ubizi wowe, n'ibiri mu nzozi nziza urankanguye mbese. None ndimo ndota, iyo nkanguye ngira ukwirota nta kibazo, none urankanguye nari ndi kurota sha. Urimo urota nese ngo ukunda nk'inka imwe ku manywa y'ihangu? Gusa uri kumwe ngo urankunda. Ninde ukubwira ko gukunda? Wowe. Njye nkubwira ko gukunda? Njyewe bebe nkundana nawe wowe Sebineza ngo bitagenda biteze. Twubaka urukundo. Gukunda? Akira ibiryo urya ubone ko ungabanye ayo magambo uteshwa yawe ngo ndagukunda. Yego, ku mwana w'abasida ese ibi ni ibiryo ni iki? Ni ibiryo nyine, kubona se ari ibiki? Ese isosi wayishyize, isosi wayishyize ko mperuka mabuja yayishyizemo? Ese uyobewe ko uyu munsi hari abashyitsi benshi? Se abashyitsi nibo banyweye isosi? Bebe, ibintu ntabwo ari sawa, ibintu ntabwo ari sawa bebe. Nese nikamubaze, buriya abashyitsi nibo banyweye isosi yose? Ubu bashyitsi bose twari dufite, uzi ko nanjye ubwanjye ari njye watetse, ntayo nigeze ndya. Twayimariye mu nda yawe. Mu nda yanjye se? Urarebye ubona mu nda yanjye irimo? Ubu usatuye mu nda yanjye wayisanga? Ntabwo ibiryo ndi bubigenge kwakubwira mabuja, ntabwo ndi bubigenge kwakubwira mabuja, ntabwo. Kubivuga se ahubwo ubimaze. Ntabwo nabirya ni ukuri bebe, njya kwibwira mabuja, ntabwo ibintu nabyemera. Mva mu gato mba nkubwire, urabizi ko hano uyu munsi hari abashyitsi benshi. Nanjye ubwanjye isosi ntayo nigeze ndya rwose, ahubwo uzi ko nawe uriye byinshi kundusha. Ubwo reka dusangire. Ndabibwira mabuja. Se binde wareka tugasangira? Ndabibwira mabuja, ntabwo nakwemera ko uburyo. Si ubwo wamayeho dukeya basi? Ndabibwira mabuja. Basi mpa agatoki kamwe. Ntabwo narya ruswa, ntabwo Imana ikirya amandazi. Ndabibwira mabuja. Nisi se binde buretse ngaho, buretse gato. Reka njye kwibwira mabuja ariko. Nyine kugenda ujya kumubwira ariko nariye. Nanjye ntabwo nubikoremo. Sebine nanjye zana, nanjye njyeho. Ntabwo uri buryo. Mawe basa agatoki kamwe konyine, si ubwo wampayeho kamwe? Zana njyeho gatoya ariko. Kumurebera ku bugufi ni mukuru mwana. Wapfa ahubwo bimeze bite Bianca wa Fred? Ni mwiza byatari. Se wowe ukundana n'iki gisaza? Banza yo kuntu kingana. Aramaze icyo upfa gusa nuko ari sheri wanjye. Hari ikindi se? Ahubwo ikibazo ufite urabizi. Ngiye kugira inama. Ribu yakanejeje mu nkambi wa musore witonde. Oya. Itonde. Yibo mwana. Uzi abantu bamaze gutwara se na babandi babyariye abana bakiri bato. None ukuye umwana mu ishuri. Uri kumureba. Umva uraniwe sheri wanjye. Agenda sheri wanjye. Oh, wowe uracyari idage nyine. Oh, umva nzakundana iki se? Umva arankunda se no. Ahubwo twicara. Oya, njye ntabwo nicara niba kugejeje. Reka ngende hatagira n'abambona hano kuri Ntabwo uri bwicare. Urugendo rwiza.